Hai. Mama kuru mumeze mute muraho murakomeye ngiye meze neza ndashimana meze neza cyane. Okay. Ubu ngo rero nko mu baranga ngo ni ibintu byinshi cyane wakwaza ngo why kuki ari mu kavuyo. So ngiye kwereka ibintu naguze mu gihe cya Black Friday. Black Friday ni igihe kigera runaka kimisi runaka itatu ine cyangwa itanu sinibuka neza iminsi umubare, ariko ni igihe kigera muri Novembre bagashyiraho promotion za bazita Black Friday. Kumva noneho rero izo promotion rero naranzi profite nkuramo ibi bintu ngiye kurebera hamwe nanjye ngiye kubereka ibyo naguze. Mfite facture hano z'icyo naguze. Narabibonye mfite facture noneho ndaza kubereka ibyo naguzemo babwire uko byagurwaga n'amafaranga aragenderwa. So turahera ku binini tugende tugana ku bitoya. Ikintu cya mbere naguzemo kinini ni iki ngiki, iki kintu mu kirenge kakabaga kugura se ni umusego n'uruki. Ako tugiye gufungura hamwe turebe. Harimo hano harimo cheese, harimo kuvure nziza ya koton n'umweru. Iyi kuvure rero nk'uko mubibona nayiguze muri iyo Black Friday. Niyo mama yari kanaza ku mafaranga ibihumbi yari yaguraga, ndetse iyi kwete yaguraga amafaranga amayero 168 no ijana na 98 noneho ndangije nyigura 82. Urumva ko narahendukiwe yaragabanutse. Noneho ikindi kintu naguze ngiki ndabuzemo kino gishyire hano iki kintu sizina nubwo kiraremereye iki kintu ntukireba hano ngo urebye gutya mbegereje gutya mwabona ibyo ari byo. Ni icyuma umuntu aterekaho amanikaho amakoti muri salo nka gutya. Twebwe turi mu gihe cy'imbeho ugitereka muri salo gutya giteretse gutya, ntabwo nashaka kugifungura kiraremereye ukuntu. Noneho warangiza ukazajya umanika kuri utu tuntu utu ukamanikaho amakoti kubera ko ntagishobora azaba ari kukifura azagifunga noneho tuzaba kireba neza. Okay, ni kuriya kimeze nta bintu birenze ibyo tuzareba. Ndabanza mbere kuri ibi ngibi naguze hamwe nahise naguze kuvure ikagurana proteje matera nyine yo imeze gutya nyine. Ni akantu wambika matera mbere yo gushyiraho amashuka kugira ngo suba umwana anyaye ku buriri cyangwa se akisidibaye uri mu buriri ufite nk'igikombe cy'amazi uri kunywa akameneka mu buriri ntabwo agera kuri matera. Tosa amashuka na proteje matera ariko matera ntigerwaho. Ni papa ufite umwana mutoya ako n'abantu badafite abana barabigura kuko bituma na matera yawe itandura. Nayo ni koto hari proteje matera zigira urusaku ngiye naguze rero iyi idasakuza hari n'inini tubimeze gutya iba ifite utuntu ku ruhande winjizamo matera noneho n'imbere aha proteje matera ameze gutya ntabwo ari isashi ni umwenda inyuma hameze gutya mbese nta rusaku igira muri make imbere hano imeze gutya
Okay. Nu, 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 cyaguraga 30 twakiguze twakiguze 20 yaguraga 39 na santa 99 kigura 20 ndiye kuri facture noneho protege materayo nayiguze irihera irihiri protege matera nayiguze yagwega 37 yavuye utuntu dukeya noneho naguze n'utu duplede no kutubona ni uturingiti nyine tworoshye ututuringiti ukubona gutya koroshye ahantu muri veri niba mwicwa n'imbeho nikumva gutya kameze wumva kari du très doux gutya kameze uragafata kugira ngo mudakonja ukakabanza munsi ishuka ukarenza amashuka inyuma tia uzabikore niba uri ahantu konja uzabikore urarumbire ukuntu wabonye experience meze ntambe wongera kugira muhita mushyuha. Okay, naguzemo tubiri akangaka nako ni nka kariye akantu ko kagifunze kandi nagafunga bitango ariko nzabereka aka karacyafunze uko bimeze kari très doux gafite ibara ryiza gashyuha kubi vrea cu nari fitera cu munte vrea cu munte vrea cum fita angarul cu munte vrea gaga igatoia cu cui fric nai se va mutundit cu muri copa da musivuri cu na voia cu acum fite muri esha gatu mana conj nu nu am inge cu vrea ca nimi se voia munte vrea ine vrea ie iculite i tei muri ne vrea ca guni ve ne vrea ca guni el na na misego na nini kutoa mwenye na yenda kula mo iye misego ina misego na iye kuzi umo mwa na jia mungura na tatata na jia mungura na jia ni kula chumi na nina masanti mimi mungu chenda ni chenda na kula kama kumi ya ni chelo na yuko mjenda bika wanoka kumi ya ni chenda bara iye nda maana we barahenda mana konfuranye ariko nyine nayiguze gutyo noneho naguziyemo ibiri nzasura kugura indi nitonze dore kuvuga imeze imisego iri du nayoyo naguze ibiri kuko mfite akari giti ko mu ntebe ntabwo mfite kara k'umuhondo konyine hari igihe nkoresha k'umuhondo ariko mfite naka aka ariko kano ko ntabwo nakaguze muri iyo minsi urabona reka none nabonye kanyange n'iyi misego mfitamo nyigura. Okay, twagiye nawo n'undi musego wa kabiri nawo naguzemo hamwe n'uyu mboyo kuri nanje sibyo naragiye njyana gushakira umwana inkweto nibuzi abana ukabuzi na Max ino ngo Max ukabuzino marque ya Jox comment down below umva marque ya Jox igira ibintu byitwa inkweto z'abana zikomeye si se nabibabwira gute mu rero rero zikomera pe niba ufite umwana uzajya ucunga ahantu uye ahantu ubonye hari imagazo ya Jox igera marque z'inkweto z'abana za Jox ugeyo ntuzigera wicuza uzanshimira ugarutse. Ok, de acolo care am amuguriie, termine, ebdiri, zajox, la pumin. Tu la zaguhe la curi puma, in la exa voriti zero, jox, monioma. Ii puma, ia gura ga, nirongwine nane, gaia, nirongwine nane, nirongwine nane, nama santine. Mama, umuntu utazi gufoka senga ni yeye. Nungu nina nina masate mi nungu chenda ni kenda. Ugo nina nungu nina taro. Hariko na iguze. Kuri muwe vempurus.
ukuye mu gusa 20 ni mama 37 ngaka rero sasa naga kwetu keza cyane umwana umuhungu wanjye naramwakije dukwetu twe twari twarabaye duto kuko yarakuze so iyi peri imwe naguzemo iyi ni peri ya kabiri jox make ya jox nkubibona jox yandikwa gutya utanabibonye ushobora kubigura online ashobora kuba hari magazine yayo online ntabwo business ngiye magazine turanye nyine irayigira izi nazo zari ziri kuri 58 na 99 ndangije nzigura kuri 50% ubwo naziguze mu fata 58 na 99 kuri 50% ukuye mu 50% dore mu rukweto rumeze gutyo nuruhu ni ivuga ngo nuruto haracyarimo n'ipapuro nuruhu bya tarido taro imeze gutya urareba gutyo ukagira ngo rwarambawe ariko ni urukweto rushyashya rupya none ni uruhu nararukunze cyane runo rukweto kubera ko nabandikaga ama basket gusa ntabwo kandi yaguhita atari basket yari afite puma nanone nkagira ngo nari mfite basket gusa afite puma akagira dore n'izi ngizi zata si izi ngizi ariko ntabwo yari afite agakweto gasanzwe so nagize umugisha rero ngo kuri jox ikintu rero cyanyuma ni uru rukweto nabwo umuhungu w'umuhungu wanjye nyine ni naka jox nako kameze gutya muzi kameze gutya ya ubwo rero izi nkweto ze zo zari ziri kuri 99 n'amasantime 99 nazo naziguze kuri 50 kwero 50 so ngaya ngibi ibyo naguze muri Black Friday ibi ngibi naguze n'ibi byose beretse so niba uba ukunda promotion kandi uzajye muri Black Friday y'ubutaha nawe wigurire wihahire wironyere ibintu kabisa ibiciro biramanuka ukumva bikagabanuka ntabwo izi magazi zose nahahiyemo nta nimwe kamuka yagishyuye kugira ngo nzabahamamarize nabi ahubwo ni uko njyewe nabonetse ibi bintu nzasangiza abakunzi banjye niba naraprofitije offers nabo bazaza profit so if you can afford some Black Friday deals ubwo nyine you can ubutaha next year niba zararangiye next year ntuzacikanwe uzafemfinge uguti this next Friday Black Friday nzaza gufata promotion ubwo rero nibwiye nashaka kubereka uno munsi ubwo tuzasubira muri video y'ubutaha ndabakunda cyane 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 kora subscribe usharinge n'abandi bose bamenye ibya Black Friday bamenye ko habamo deals nziza none ibintu byinshi naguze kuri 50 20 ukuye mu 30 mbese biba biri ku mapurosantaje atandukanye so ndabakunda cyane ndabishimira mukore subscribe mukomeze mu sharing n'abandi umva kandi ntugende please subscribe and thank you so much for watching see you in the next one I love you bye.